abantu bavuga ngo nzanezerwa ngo Bamporiki navaho tangira unezerwe kuko kuvaho nzavaho nicyo wabwira umukuru w'igihugu ah kubwira umukuru w'igihugu arije bavuga ko nisimbukuruje shaze yaba narinde mu biryogosha kandi merutse kujya gura igikoma cyasenyisa yaza nka buriya nakiguza igikoma cyanje ariko mu rumbi byoga y'igikoma yewe bo we visit Rwanda gahunda ni visit Rwanda ramose ntago yagiyeyo yewe we iyo mugira ikizere umuntu mukamuhishingano umunyamuryango wese ugambire kumutega umutego yibwira ko ari guhemukira uwo ngo wateze umutego ariko namwe ababahemukiranya ko baciye amazi umwana n'umutware reba ndi kukinywera nkabona his excellence arahageze sha abantu bamurinda byagorana use nakihangana simusuze nka kakana namugwamo cyangwa se nka kare umwana wamuhobeye buriya ni nkahe mahirwe afite buriya oya buriya bagaragaje ko azaba umuyobozi buriya amavuta yakiyoboza abamwisizeho nyine ngo ni muri patana rupi eh bino bintu birakora mana ijambo rimwe ku babyeyi buriya mwana ababyeyi b'umwana bamukundishije igihugu bamukundisha umuyobozi w'igihugu kandi ababyeyi bose twari dukwiye gukora kuriya wa nkurugero hari nk'abantu bakunda kumvaza ngo ariko ngo ngapotre Mutabazi ngo na his excellency ngo amubwire iki sha ari abantu nka babiri babagiye gutakaza umwanya we ubwo ni ministere y'urubyiruko cyangwa se youth connect hafa aho ngo mbese hose afitanye isano n'urubyiruko bagomba gusigara bari gutitira no gutengurwa kubera ko Shuti bakunzi Urugendo TV turabasuje aho muri hose mu majyepfo amajyaruguru burasirazuba urengerazuba ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali tubaje na mwese muri diaspora aho waburi hose wumva uri mu rw'ikinyarwanda tubanje kubasuza Imana ikomeze ibane namwe mu byo mukora ikomeze kugenda neza uyu munsi murabona ko kuri kamera z'Urugendo TV tuhafite umutumirwa wacu tubaye ikazi Urugendo TV n'icyo wabwira umukuru w'igihugu ah kubwira umukuru w'igihugu arije bavuga ko nisimbukuruje shaze yaba narinde mu biryogosha kandi merutse kujya gura igikoma cyasenyisa yaza nka buriya nakiguza igikoma cyanje ariko mu rumbi byoga y'igikoma yewe bo we visit Rwanda gahunda ni visit Rwanda ramose ntago yagiyeyo yewe we bafite igikoma ngo bafare nabwo babaje ko bagikora ngo pate breba na mata ariko cyakagura thanks nawe umva igikoma cyasenyisa kana akoma akunze shute muvandi bira biri kurundi rwego iriya ni visit Rwanda iriya ni gahunda ya baramose rwa nundi rwego reba ndi kukinywera nkabona his excellence arahageze sha abantu bamurinda byagorana kuko abenshi ndabizi ko banze sura yo ngiye kuri presidence nkunda kubona bansuza kiva mu modoka bati eh apotre ariko nyine bagakomeza n'akazi kabo ntago baza ngo bankobere bariya n'abantu bari mu kazi ariko nyine bita bigaragara ko bamenye ariko manzi cyo gena na byagenda gute mwuka byaramwe ubuse nakihangana simusuze nka kakana namugwamo cyangwa se naza wenda bakampagarika ariko nge ntago nawe imibyiza arabibura nge nazana ukuboko kibazo kare kana kamusuje nuko ari akana nyine umuntu mukuru uravuga ati se njyanya kawo kabagira ngo nzanye intwaro hari abahungu baba ari hari benshi uzaba rebe baba bafite utuntu tudukapu hano ntago bacuruza amandazi my friend abari mu kuguru kw'inkoko kumeze neza cyane kumeze neza cyane bari muri sport umuntu aza yambaye kora yambaye n'akantu k'aka body ariko afite akantu k'agakapu kameze ukabona ni style undi afite k'akandi k'aba style gacana imbere kumbe harimo gahunda so rero bari abahungu baba baratojwe ku buryo agize icyo yikanga ntago abanza kujijinganya so rero nubwo ngo n'ukuri yawe ari umwana urumva umwana ntago umuntu w'umutekano yamwikanga kandi bari abatipe byibuze hagati y'isegonda rimwe n'atatu yaba yakurangije ntiwamenya ukuntu bya umuntu mukuru abatinya ibintu byinshi unahagurutse byagusaba uhaguruka ariko amaboko yose araho bayareba basize hejuru mbese umeze nka gutya ku buryo umuntu ukureba abona ko nta kikugenza kibi nabwo kandi ari ukuntu wahaguruka nkanjye mbikoze nari guhaguruka gutya nimba ari metero enye nakora ebyiri nkagenza gake ku buryo we anyihera go ahedi yo kumwegera nawe se wihubutse ushaka kumugeraho ayiwe we sinzi ikintu warya icyo ari cyo nimba ari igitsuki nimba ari kimayigeri nimba ari irishyushye rero biragoye ariko nari kuba tempted his excellence ndamwemera bya danje sinzi ukuntu umubonye hafi yanjye byamera
uramwana wamuhobeye buriya ni nkahe mahirwe afite buriya oya be buriya bagaragaje kazaba umuyobozi buriya amavuta ya kiyobozi abamwisize we nyine ngo ni muri patana rupa eh bino bintu birakora mana bwe nago wasuhuza bano ba Bezos ngusuhuze ba Elon Musk usuhuze ba ukabasuhuza bose birangira nawe Kigali ufite yana ucuruza amabatiri y'amatelefone na za Samsung za danje nuba ngo intuzi irakururana none se ngiye ko nasuhuje Bill Gates gutya rayo musuje ari we wenyine umwe hari giye ariko bibana buriya nabyo byarakoze nzo none none ko wambaye Air Force itufu Air Force white abanya Kigali bose barayambaye so ariko icyo navuga kuri ya mwana abana urabona ari ukuntu umwana akureba ari imyaka afite ariko buriya uriya mwana nawe his excellence amuri mu mutwe gutya nk'iki ariko bayite buriya ari ukuntu ababyeyi bavuga umuyobozi neza n'abana bakumviraho rimwe na rimwe yanamubona kuri televiziyo wenda kwiyamaza kukabaya abantu bose bashagaye ngo mama uriya ninde uriya ni perezida so abana rero hari igihe tuba tuzi ko batanumva bumva ibintu byinshi nk'uko n'urugero buriya uriya mwana iyo his excellence aca hano rusise bagenda agaca hano n'urugero wenda bakaba ari nk'ukuntu ishusho ye ya trendinze cyane cyangwa se wenda dufata uyu Prince Kid yabona Prince Kid akiruka yabona excellence akajya kumuhobera abana bakurikira ibintu birenze ibyo twe tuba tuzi ko bakurikiye yicaye muri sala makuru agacaho ukajya kuri YouTube ugapurayinga ibya Prince Kid buriya umwana information zose aba zifite hano muga makeya abana bacu twakuramo isomo wivuga nabi igihugu n'umukuru w'igihugu cyane cyane ko abaturage bari kuvuga nabi igihugu n'umukuru w'igihugu nabi bari kuvuga amakuru batazi aribyo bita kuvuga amahomvu doko ukajya kuvuga mu bintu utazi ukigitera amata nk'itazi utazi no kuyatokora none ukajya uhora wisikigiza ariko ireta nayo ngaraka icyo gihe umwana abari kubishyirayo abishyirayo so icyo gihe rero uyu mwana nibwo azabona umukuru w'igihugu akitaza ariko nk'urugero kigaragara uriya mwana nuko ababyeyi be nabo ubwabo ari intore ababyeyi be nabo ni abantu bazima kuko atari bazima umwana ari kumubona agahagarara ntashake kumwegera ariko kusha uzi umwana ungana kuri uyu mubwira ngo kwa kana kabararoga yajya hagera gahita ajya gucinda inzira abana bacu tubikuremo isomo rivuga ngo baba bumva nimba wacuruje bigahomba wigera mu rugo uri kwisikigiza ngo ariko ireta nayo ngo ariko ngo ibyo bintu ugera mu rugo wakeye ku mutima ijambo rimwe ku babyeyi buriya mwana ababyeyi b'umwana bamukundishije igihugu bamukundisha umuyobozi w'igihugu kandi ababyeyi bose twari dukwiye gukora kuriya nanavuga ngo n'abacu n'uwanjye mubonye yamusimbukira abana banjye muri karitsiye twabagamo ibyumba bari bazwi icyo kintu bakaba bati abantu ntibazabagonga iyo yabonaga umuntu azi hirya cyangwa se akunda hirya y'umuhanda yabaga yambutse agahita amukwira ari n'igihe bari bagiye kuntura hasi urumva barambonye ndi papa wabo ariko sinababonye baba barambutse umuhanda kwa simbuka anakubita ariya mu maguru neza ukumvura hano ariko kwini nimukazajye ubu ngubu warungushije hano iyo none baza kakaguhurira icyarimwe buri wese ashaka gutanga undi kugusuhuza so rero igihugu umwana kimwubaka makingana kuriye kuko muri psychology Sigmund Freud yaravuze ngo ikintu tiyubatsemo kugera ku myaka 8 kiba kizanaza so abana rero tububatsemo gukunda umuyobozi w'igihugu gukunda igihugu gukunda ibyiza by'igihugu kuvuga neza igihugu kumva igihugu kivugwa neza ntago umwana ari ku rwego ari nibishoboka nibya Prince Kid ntabyumve ntago umwana ungana wiriya myaka itageze ku 8 ari ku rwego rwo kuzumubwira uburyo ngo ari ruswa ngiri ivuza ubuhuha ngo mu kigo runaka no ashobora gukurana kugira ngo ahari igihugu cyose kirimo iyo ruswa mubwira ibyiza umwereka ibyiza umwereka ibishayininga umwereka ibyo kwifuzwa umwereka ibituma arwana ishyaka igihugu none namara gukura amaze kumenya gucencura ibintu n'ibindi nibwo uzamwereka ibitagenda kuko abasha kumenya ngo nubwo mbizi bitagenda ariko ndahuza imbaraga n'abari kubaka ibigenda ibi bitagenda umuntu azagende abikemura gake gato reba nk'urugero nimba twazi tuvuga muheto yari azi ko muri Misiri Rwanda hari ibitagenda yego
wenda hari nabantu bo mu nzego z'ubuyobozi wenda bashaka ko afite mu kuboko kurekure ariko nago meto yagiye hari ngavuga igihugu nabe ya azikubitandukana no wango yego tushaka kuvuga ibyiza ku gihugu gukora ibyiza ku gihugu ibyo bitagenda ahubwo nge nkazagira mu ruhare njewe nundi nawe akagira mu rwo agizemo tukabikumira tukabirandura tukabihagakemura nuno tukagira gute tukagenda tuva mu bwiza tujya mu bundi nabango rero ababyeyi buriya mwana bamureze neza bamukundisha igihugu bamukundisha ubuyobozi bw'igihugu kandi nabyo bikwiye buri mu mubyeyi wese ikindi ariko wasanga batarigeza babikora mu buryo buri direct noneho reka ubwo buryo buri direct ababyeyi twumve ngo buri kintu cyose uri gukora analiza effect cyangwa se message kiri guha uyu mwana mu buryo bwo kuba cyamukundisha igihugu cye cyamutera kumva nk'urugero hari umuntu wambwiye ati ari umwana w'umukobwa bamufashe gatatu bene wabo bamuza kujya mu gisirikare ko atari yakujuje imyaka bwa kane aragenda nakijyamo atari ko nimba ari umuntu uhora hanze mu mission niwe kubera kumva yarabikundaga akava mu myaka 5 yarakuvuga ati nkunda igisirikare nzakijyamo nzarwana igihugu so agakurana uwo mutima kandi rega tunavuga yuko urwanda rwa cyane ko rwabagaho abana bose babahungu bakuranaga umutima uvuga ngo nziga kumasha nziga kugira gute gukirana nzarwana igihugu nzaba intware so bakajya bakunda kumenya nayo mazina y'abantu b'intware bakanayireferaho bakanaya so mu byukuri uriya mwana naramukunze so nabuze ni kubyanga bikunda umwana nyine reba ukuntu yarebye abandi bose basuhuza abandi bose bavuga papepera umwana wari ati ndakutagetinga tu naise mu kugura umvaje umwana ni mama namutinzeho naise nibuka ukuntu kwine na niyo nyine bagira iyo spirit noneho iyo bazaga bashoranye bambuka kaburimbo baje kugugwamo batana kubwisha batana ibonye ko wababonye kandi ubwo nubwa ngo ntibaraza kuvuga ngo bo barashaka gutungura ugashiduka ba bakuguyemo so mu byukuri yo navuga ngo ni ikintu cyiza ni ikintu kikomeza kugaragaza uburyo popularity y'umuyobozi wacu imeze hari yahantu ese mvuga numva reka nkubwire urebye kano ka video turacyamukeneye mande byo wabona uyu mwana already yavuye aho yarari wakabonye we nago nabonye aho yaturutse nyamubonye ari ifoto no kuvuga ngo ka akana katurutse rya muturi twana tubiri kaza kirukana kaza kandi je uri ikintu gisekeje babantu b'inyangarwanda baraza kuvuga ngo buriya ngo umwana bari bamupanze ngo buriya n'umwana ngo mu bisubize ngo muri kagati ngo se ni general ngo buriya se ni general yarahagaranye n'abandi bana batatu mwana bagati jewe uyu jewe namubonye niwe najyaga mubona kuri televiziyo ahita zayirukira ya naje yiruka gakeye abandi bana ngo bari kunkasigara bareba agiyeyo buriya kariya kana no muri karitse karayobora Nizera na kare akana atari kukayora utundi twana. Niyo bajye kugabana umugati buri niko kawugabanye. Agati giye nako nagumanga hanagiye kumuhobera. So akana ruka kanyubukije queen na niyo rwose. Nabana bawo. Oya kabanyubukije. Kubera ko nabo bagira yo spring yo gucunga umuntu bakunda oya umuntu ushaka kubiverify azaje ibyumba ahantu bita kureyeri kuri anglikane ujya kuri hotel rumuri. Nibo bana bazwiho kuvuga ngo iyakuzi agukunda ntumenye yaturutse ushiduka yakuguyemo rero nibigaragaza ko abana bacu ntago wena ni matwe tunafite amateka n'ibisigisigi bya genocide n'inzano zari zihari abana bo bari clean bari fresh bafite umutima w'urukundo bishimiye umubuzi wabo gusa ikindi kibahese binyereka nuko hageze umuntu ushaka kuzatubuza kumutora izindi mande ebyiri yemererwa n'itegeko nshinga bariya abana nibo bazaza kuri bazahita baza karira ntago amarira yawo wayakira so biragaragara yuko abakuru baramukunze bamukumbuye abatoya nabo so kirana ikigaragaza ngo ntago ari ibintu ari hano nabakunda kuvuga ari munigeze kuvuga ngo abantu bose ngo akunda FPL ngo nakame ngo nokumutinya se n'uriya mwana aramutinya hari igihe umuntu ambwira ibintu amwagasha cyoko zaje ujijisha abantu uzaje ujijisha inje uriya mwana yagiye gusuza existence kuko amukunda amutinya koko cyangwa nuko amukunda nuko amukunda ubundi biranagaragara imwe na rimwe buriya uriya n'umwana wazanywe nuko bamuteye ubwoba ngo naze gusuhuza rimwe na rimwe hari igihe umuntu avuga ibintu rimwe na rimwe n'abantu badaheruka mu gihugu bakamwumva ariko ntago ari kuko ntago ariyo kese so mu byukuri rero navuga ngo
Cyase muzajya ni mu musaburi ya mwana mukoresha interview. Abone uyu mwana atazi kuvuga. Ujya gusuzuma umukuru w'igihugu. Uzajya ujya kumusuhuza byaje kujemo bite. Aturumva cyane uravuga ngo kuko nakunda kumwana ku televiziyo ba mama bamushyizemo. Nabango ndagenda muhobeye ndamukunda. Agahita yisekera. Abana niko bavuga agahita yisekera. So mu byukuri rero abanyarwanda birinda bababeshya nabo bajya amatwi babazanira kuko ari ko umuntu ahuza akantu ngo urabonanga akantu kwa de dine ngo urabonanga akantu kwa colonel Patrick Kereje gato comekenya ibintu story nka 30 abanyarwanda bari mu bwoba kuba mutabazi mutazi nimba nta bwoba mfite ubona n'ibintu mvuga ubu munyarwanda wundi ufite ubwoba bukurahe sare iyo umuntu azana ikinyoma kigi ari nabavuga ko nawe uba watumwe natumwe agako Nawe uzatumwe uvuge nk'ibyo mvuga. Hari abagabo nka Mutabazi nibo bikontrola. Content basohora mu kanwa nibo bayikontrola. Yego. Ngewe keretse uje ukanyerekanga ibi bibangamiye igihugu, ibi bisenya igihugu, ibi ntago ari byiza, ibi byatanya abanyarwanda. Icyo gihe ntago umbwira kabiri. Mitambwane urakoze kubimbwira rwose ubwo ngiye guhita ngenda nkosore. Video ya mbere nahita nkora nahitambwane cyakintu buriya nari nakibeshyeho nkahita ndeye buryo mbigarura. Kana sabe imbabazi buriya ntacyo bijya bintwara nubwo ko nanibeshye ntacyo njye byantwara nubwo ko nafanaga Miss Jora ariko nimba yarashyize Shanita ku isoko ko nzahita njya muri fan club nako ndi muri fan club ya Muheto ariko ko nzagenda ngiye noneho nkagenda atabwa ngo mfana club byiri so nuko nguko nteye ntago ndi Mutabazi uzagenya nyuma y'ikintu ntemera ntago ukunda kandi ntago ndi Mutabazi uzatinya kuvuga nti hari hano ikina nakibeshyeho karakana usanga ashaka gupfira kwizima ura mwana waje gusuzuma umukuru w'igihugu uri nka papa wiwe ura mwana n'icyo wamubwira none yatashya yatumugurira ibisubi guti nambo turakagabosha turamuhobeye yakugenga iki zajya kumusura ryari no ura mwana ejo nzajya kumureba kandi mu byo mumenye ubwenge ariko ibisubi tumubwira ate ko se nkabaye inshuti yakwiye kuzamusura ryari kana kazankiza sha ariko mutuje tuba abanyakuri ariko icyoza abanyarwanda bijya bigire ndyarya wa nkuru gero hari nk'abantu bakona ko mvaza ngo ariko ngo ngapotre Mutabazi ngo we na his excellency ngo amubwire iki sha ari abantu nka babiri babagiye gutakaza umwanya we ubwo ni ministere y'urubyiruko cyangwa se youth connect hafa aho ngambe sa n'ose afitanye isano n'urubyiruko bagomba gusigara bari gutitira no gutengurwa kobera ko naje nahagaragaza icyo nshoboye nkanamubwira uburyo natanga umusanzu wanjye gese ubwo natinzamo oya ntago ndaho ngaho ndi munyamugenda mu bimbere singenda mu binyuma ninjye nyambo yogeye nakubita uyu mugabo mu gikombe namuzamura mukubitira mu mpinga ngaje batazagira ngo ni nkango yamumfashije ego ko mana ya Burahamu bagabo barifuka murakoze cyane nimero ya Potre Mutabazi ni 07 38 93 15 13 rwo wabona anayibonye agahita mpamagara nyose wamenya ari ibiki cyane cyangwa se kubona wenda nk'aba cyangwa undi muntu wese abandi baba baraho hafi site kuzaze twereka haciye erego uriya ntabwo ari ngombwa kuyenga umukore muntu no kwicira nk'aho ahantu agaca muri metere 3 niwe wamurebera nk'ari ariko arahonje biba bifitanye isano n'amaranga mutima yawe biba bifitanye isano n'uburyo wigirira icyizere ushobora kumukora mu ntoki nta n'ijana yaguhaye wasohoka ugahita ukora uruganda rw'agatangaza kubera ko byakubatsemo icyizere nka kuriya bariya abana b'abakobwa bo muri minsi guhura na Jane na First Lady bizawubakamo ikindi kintu murakoze cyane imbaraga zidasanzwe cyane uko babakiriye murakoze cyane murakoze kuba mwitabiriye nimero mwandikiye kuri WhatsApp munsabe na link ya channel yanjye ubundi munambwira ibintu twaganiraho mu buryo bwo kubakamo ubuyobozi no kuba mwagira uruhare mu bibakorerwa mu magambo makeya mwoye guharira no gushyira ku mutwe wa leta ibintu itanashoboye no kwikorera kuko bimwe na bimwe nitwe tugomba kubikora ibyo rero tugomba gukora ni ibiki nzabikwigisha noneho nanagufashe kumenya ibibera mu nzego z'ubuyobozi kugira ngo utazajya ugongana nazo kuko nugongana nazo byo hari igihe uzasitara imfunira kandi ntuzaba wizize rero ibyo bisaba yuko tubigiraho ubumenyi bukeya ntago muzaba ba expert babyo ariko dimwe mukagira ubumenyi wabahagije kugira ngo mukorane neza n'ubuyobozi mu umwe mutagongana mudasopanya mwatubaka ngo ndasenye cyangwa se ngo umusanzu wagatanze bimere nkaho upfubiranya cyangwa se ubuze inzira cyangwa se
udafashe initiative cyangwa se determination yo kugira ngo none utange numva nasoza mvuga ngo ndabakunda abanyarwanda mwese assalamu alaykum ku basilamu Yesu ashimwe ku bantu babarokore gusenga byo birakomeje cyangwa se gukomeza gushaka amaso y'Imana birakomeje ariko mbwira abantu bitwa urubyiruko mbwira abanyarwanda muri rusange isaga idusigire message ivuga ngo ntukarebera mabi amakuru yamenye kora ku buryo igihugu cyose kiyamenya bityo tuyahashye nuwari uri kubibungabunga kugira ngo amakuru adasohoka asanga amazi yarenze inkombe uriya mwana twigisha iki atwigisha yuko tugomba kubaka mu bana bacu gukunda igihugu bitewe n'ibyo tubereka ibyo babona kuri televiziyo zacu reba nkuriya mwana yaba yararebaga amafilime yo takura njonogo ibyo gusa yirwa reba baroka ikimomo ntabwo ari no kumenya kuri ari umukuru w'igihugu magambo makeya nagira igihe cy'ayo mafilime cya Jory na Tom na Jerry ariko agire n'igihe cyo ku cyo kuba yabona ibintu bitandukanye byo mu gihugu bituma amenya nyine umuyobozi we bituma amenya ibyiza bye cyangwa se n'ibikorwa bye kuko abana rimwe n'umwe tubafata nk'abadatekereza ariko baratekereza niyo mpamvu mujya mubona babaza twa tubazo ukibaza n'ahantu agikuye bikakuyobera reka rero mvuge ngo ngiye mutabazi ndahari ndacyari gukora iminsi ijana ngeze ku munsi wa gatandatu iyo minsi yose iri kuri channel Leaders of Tomorrow umuturage ku isonga nzakora iminsi ijana yo kubaka ubuyobozi mu muturage cyangwa se gutegura umuyobozi w'ejo hazaza ndumva rero nasoreza aho ngaho iyo nimero nagwaye niri kuri WhatsApp niyo mpamagaraho ikiteme no kumpamagara utanyandikiye kubera ko sinakwitaba n'Imana impamagaye kuri telefone itambwiye ntago nayitaba uretse ko yanabimbwiye yampamagara nkabereza message uri kwa muganga n'icyo uri gukora iraguhamagara ukayigira mystic call wanyiza ukaya message ngo I'm still busy ndi faisari wazabumpamagara next time so ndabakunda cyane rero uru wakanga ibo basesenguzo mu Rwanda oya his excellency ni umusesenguzo w'ikirenga nuwambira kanikurikira ariko mpita mfata umwanya muri inyuma ubwo uru wa kabiri ubwo n'umuntu umwanya umukurikira mu gusesengura no kudahusha ukuri no kugira abandi batageze no kumenya ibyo imvugo z'abantu zihishe mu byukuri ndumva aho ngaho nta muntu tuhaburana cyase nawe tubiburanira wumva tubiburana zaze ubwo ubutwari muratabarana ariko twe turasesengura ntibasesengure niyo witsamuye tumenye ikivuzwe mu kivugirizo kubera yuko rege y'umuntu ari umuhanga mu mushakashatsi y'umuntu ari umunyabwenge wa umuyobozi iyo umuntu ashaka umunya politike bisaba kuba abafite ubwenge n'imbaraga power rero njyewe sinzi icyo nshoboye muri ibyo bitatu abari kutureba nibyo nibo babimenya uretse ko icyo bazabona cyose nshoboye ndahari rwose neje mu gitondo natangira akazi tujye twihangira imirimo y'isesenze abaje gukizo no kwihangira imirimo gucuruza abakobwa tujye twishakira akazi nk'abantu b'amabanke ne nibyo bigo bikomeye ngo ari abantu banyu ngo baba bashatse kubambika isura mbi uhita umwirukana twe ntabwo turi kuri rwo kudepoza dusaba akazi oya opinion leaders influencers oya wora tureba kuri televiziyo ukaduhamagara uti ko ari umwanya twatekereje kubaha mwawemera nurugurwe gutwa turiho none se igitabo bita rich daddy poor daddy waragisa none se ubu ngubu tuvuge uyu wa Microsoft Bill Gates cyangwa se Steve Jobs akiriho yari kwandika asaba kaza ahantu kwa CEO wa company ya high tech oya ubo bagombaga kumenya yuko gusa bimurimo bagahita bamwandikira bano ba Cristiano Ronaldo ba Messi yari igihe avuze ngo ndumva igihe cyanjye kirangiye muri Barca cyangwa se PSG abagenda bapfa kubimenya proposals zita zigera kumeza so mu byukuri rero navuga ngo iyo tuvuze gutyo no kugira ngo nabo bafite amazu babuze aba engineer babizerwa bamenye neza yuko mfite kuri kiste ntago nandi guhambaye imbwa nanagiraga amanota ya mbere by the way uku kuri rero kurenza ugukenewe tuje tukagushyira kuri iyo chance ninde wakongera kukwibisima ndi byose n'ubundi bwose rero ubwo miliyoni muhomba ku mashance yanyizo za gaciro na za kibagabaga nuko mu mutangize supervisor kuri zo naho ubundi bwo mu bamwizize rero ntago mwandenganye nge ndahari ndahari kubwa abanyarwanda ndahari kubwa abacuruzi ndahari kubwa ama company ndahari kubwa abayobozi ndahari kubwa hose ndahari none se buriya nakubajije rich daddy poor daddy icyo gitabura cyiza
Yes, umuntu utarigisomye subwa. None se kuki? I don't know. Niki wakivuga? Abantu bose bakunda personal development na personal growth itari ariko ya personal growth kidavuga baba baragisomye bakamenya yuko dukeneye kugira ubumenyi bwinshi ku bijyanye na financial literacy. Donc kuba umwana aba utaramwigisha amafaranga ugasanga so n'umunyenganda sha utazi TV yasha nuko bayibara. Donc udafite ubumenyi bwibanze butuma at least ufata ibyemezo runaka. So rero ntago wenda umenye ubumenyi nkuzajya kubikora nk'umwe expert ariko ukagira ubumenyi bwibanze butuma just utekereza. Kubera yuko the sign of intelligence is not knowledge but about imagination. But imagination without knowledge nwango nimba utazi ibintu by'inganda uko bikora nibya misoro nibya investment nibya RDB no na market price kikora no kugira ngo ugire idea washyira ku isoko cyase product wa developinga birakugora. So ukugira ubumenyi bwinshi bigushobokera kuba wagira na idea iri smart binagufasha kuba wagira imagination it is strong igera kure kandi izana ibisubira ishobora gukora ikintu kirimo irakora bye kuri rero rich dad poor dad no aho ngaho iri nuko ibasha kukwereka yuko aya masomo twiga n'amashuri twiga atari byugomba gushyira imbaraga gusa ahubwo hari ubundi bumenyi ugomba gushaka ikindi kandi akakubwira ko ugomba kumenya gutandukanya asset na liability. Imodoka ngiye namo ya benzi ni liability. Imodoka y'ibeni inyinjiriza imodoka ya tip de ngira ikora ibiraka ni asset kuko yo iyinjiza amafaranga benzira yasohora. Inzu utuyemo niyo yaba ni ya miliyoni 200 ni liability isohora amafaranga ikurya amafaranga ariko yifashwa yishyiramo abantu bakajya bakwishyira ibihumbi miliyoni 1,500 yawe mu kwezi ukajya ukodesha ibihumbi 300 iyo nzu ibihindutse asset. So biragufasha rero cyane cyane abantu bakorera ukwezi bataragisoma muzaki downloading soft copy cyase muzagishake mu gisome ibyumwihariko umu CEO mwiza agomba gusoma ibitabo 52 ku mwaka. Ngo Mutabazi agomba gusoma ibitabo 52 ku mwaka cyangwa se akabirenza ntago waba udasoma ngo umenye nk'ibyo nzi ntabwo wasengura nk'ibyo nzi asengura rero suka abafite ubwonko bwa Mutabazi badari mu gihugu ariko ushyiramo iki kuko dushyira tugira principe ivuga ngo jigo garbage in garbage out iyo ushyizemo umwanda asohokamo umwanda iyo ntago uza ibyo washyizemo bibyara bisohokamo. What goes in that is what determines what comes out. So mu byukuri rero nabwira abantu mukunde gusoma ibitabo birahari kuri internet kandi ibitabo birahari mu library kigira umuco wo gusoma dore ko akabaye uvuga ko ubifite ubunebwe ariko ushobora guhera mu gitondo kuri WhatsApp kagira kumugoroba kandi ugusoma. Nimba usoma muri iyo telefone yawe yanakwica amaso ukambwira ko wagira ubunebwe bwo gusoma igitabo nuko aho utaramenya agaciro k'igitabo nuko utaramenya uburyo hari igitabo nanditse already reka ngitangira ubuntu iyo nimero nabahaye nyisubiyemo 0788935513 nyandikira ngo icyo gitabo ndagishaka wabunyanga wabundwanya sindanabimenya ndahita nyohereza nta bindi birenze aho ngaho rero icyo gitabo ngitangira ubuntu kitwa Rich in 6 Months. Umuntu umwe arambwiye ngo yasomye Rich Dad and Poor Dad agereka Rich in 6 Months arambwira ati ubundi kubaka uruganda rutoya rw'akawunga ati ariko se hari umuntu wakira mu mezi atandatu kuko nacyanditse nkurikije testimony y'uwo nabwiye principe eshatu zikigize akabigera mu mezi atandatu ni naho title yaturutse. So rero kiba gisigaye ni ukugisoma ayo mahame ukayakurikiza inyuguti ku yindi. So mu byukuri wenda nige tuzaza tukaganira kuri ayo mahame tukanobaho gakeya tukabona tuzavuga n'ibindi kigana cyo gusobanura ibyo bitabo kuko rega ntago tuzahora muri entertainment dukeneye ni coffee wangu. So urumva ko rero nabari abakobwa wenda basanga baratandukanyaga amaguru kwera kavuga ati banyejeje personal growth ariko wamwigishije uburyo yagira kuri personal growth adaciye muri izo nzira byarushaho kutuma ayigirira icyizere nibindi. Ndumva ubutumwa bwatambutse iyo twavuze igihe kirekire nsoza nsubiramo message centrale yangenzaga. Message centrale abaminsi ubutaha nta prive nta minispok kubera ko no muri turu di Rwanda hanuganurwa yo ruswa y'igitsina bityo rero tuyikeneye nge n'abandi banyabwenge b'iki gihugu n'abandi bahanga b'iki gihugu twabonye ahantu honyine yajya igatanga umusaruro abana bakaba bafite icyizere yuko bari mu maboko meza kandi bakahava ari imbaraga z'igihugu ntibe Miss Rwanda nkuko His Excellency yavuze itagize icyo twa ariko itagize nicyo ikijije. Nimba dushaka ibyo bihinduka
twinginge dusabe rwose dukomeje duciye bugufi First Lady High Excellence Janet Kagame kugira ngo twemerere yuko Miss Rwanda yajya mu Mbuto Foundation kwisanzwe inabungabunga abana b'abakobwa kandi First Daughter natwemerera abe umuyobozi wayo naho yaba umuyobozi w'ikirenga undi muyobozi azaze nka Jolly n'urugero kitamuhamye bigasangwa ko ari victim usanzwe nk'abandi ba victim bose cyangwa se nundi mwabona ntago mvuze uwo wenyine cyangwa se muheto voilà muheto ashobora kukiyobora da nkukiri mu Mbuto Foundation muheta gahita kiyobora ubundi yanyiza kukiyobora ahuga abo bandi ba Miss Jolly n'abandi bafite uburambe batijanditse muri isaga cyangwa se muri iki gikorwa cy'ubugwari n'ubugome cya Prince Kid abonga ubwo ndinye ndikuvuga atari ba Elsa atari ba Megan atari ba Ryan abonga abo twe twese ku ruhande ni bakorerwe rehab ye ni psychologic ariko muheto kira kigwa donc ibyo Miss Rwanda yayiyobora iri kukorera munsi y'ubuyobozi bw'Imbuto Foundation kandi hejuru hakaba hari ubuyobozi ninginga ntishyira hejuru ntibonekeza mbese nimba bitari bikwiye ko mbikora mubifate nkaho ntanabivuze ariko ntimundakarire icyo cyangenzaga rwose ntago njya nubaho kabakuru kuko First Lady ashobora kuba ruta mama His Excellency ashobora kuba ruta papa ubwo se niyo bitaba gusa ko muri abayobozi banjye ndi mutabazi wo kuza nashaka kubatwikiraho oya rwose ntago nakina iyo mikino cyase ngo nkinishe ibyo nta nubwo ari umuco wa kinyarwanda rero ubutumwa bwanje ababunjyanira wenda batanajyana video bagende bavuge nkuko mvuze bavuge ngo mutabazi yasabye yuko Miss Rwanda izajya ibera cyangwa se ikoreshwa na Imbuto Foundation First Daughter akaba umuyobozi wayo w'ikirenga muheto akaba umuyobozi wayo deputy wungirije First Daughter cyangwa se wenda hakarebwa n'abandi ariko ibyo bigakorwa mu nyungu z'abana bakoga bazayizamo bakazajya bayizamo mwabaganirije yuko nuwamurya urwara nuwamukora kwitama yahita bafite nimero arahita yorezaho message ikaruhukira kuri First Lady cyangwa se kuri First Daughter abo bana bazagira icyizere abo bana bazumva yuko noneho bagaragiwe cyangwa se barinzwe bari mu maboko meza ko nuwaza amubwira ngo gira icyo umpimira yahita muri reporting ndumva ari ubwo butumwa nari mfite bwo kuvuga ngo Miss Rwanda nijye mu Mbuto Foundation First Daughter nayiyobore na muheto agirwe mu judge cyangwa se abe deputy wungirije First Daughter niyo yari message yange nibwo bwa butumwa n'uwungereza yuzaba umfashije ariko uzabugezeye kuko amaze kubona ko butanjisha umutwe uzabugezeye kuko nawe wabwemeye cyangwa se wumvishe bufatika murakoze murakoze cyane nshuti bakunze urugendo TV turabashimiye mwese mwakurikiye ikiganiro twagiranaga na Apostle Mutabazi akaba afite ibyo yifuza akaba ari umusesenguzi akaba n'umujyanama byose arabikora kandi cyarimwe turamushimiye kuba nawe yitabiriye ubutumire bwacu ndetse n'abatarakora subscribe mukomeze mukore subscribe kugira ngo muzajye muwabambira mukubona ibiganiro urugendo TV tubategurira cha